B'abahanga cyane. B'abahanga cyane. Kuri ubu inzozi zawe zabaye impamo, wumva ejo hawe nkahaye nyirizina? Numva ejo hanjye ni heza igihe cyose nzabigiramo uruhare, ndetse n'Imana ikamfasha, kuko mu byo banadutoza batubwira ko uwo ugomba kuba uri, uwo ugomba kuzaba we ni wowe ugomba. Muri make ubwo ngubwo icyo ushaka kuzaba cyo ni wowe ugitegura. Niko kuri pe. So reka ngushimire cyane. Habaye hari ubutumwa bwihariye wumva waha abacoach bawe, mugani daddy wawe ntabwo ari mu bihe bye byiza, byo ntabwo biri mu byaguciye intege? Ndakeka nta nubwo meze neza muri iyi minsi, sinzi impamvu, n'abacoach buri munsi baba babimbwira. Ndakeka ariyo mpamvu tu na morale yarabuze, ariko ndakeka nyine tu nta mvura idahita kandi ya. Pole sana, pole, birarangira biriya. Pole, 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 komera, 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 bibaho, bibaho, ihangane. So ubutumwa bwe ku bacoach? Ya, abacoach navuga ni abantu beza, bakomereza aho ngaho, kandi urugendo batangiye bagomba kuzarusoza nta shiti, kuko bafite n'umuntu ubitaho akanabafasha mu Ihangane. buri munsi, mu byo bakenera ndetse natwe ibyo dukenera. Nyine tu ni umuntu mwiza, aradufasha mu bintu byose kandi atuba hafi, kandi nabo ibintu byabo nyine ubona ko babikora kinyamwuga kandi bafite intego zo kurerera igihugu. Ubutumwa kuri rwiyemezamirimo Dr Sina Gerard? Ya, Sina Gerard navuga ngo Imana imuhe umugisha, kandi na leta y'igikomeza itere inkunga abantu nk'aba ngaba. Kuba umuntu yaragize igitekerezo cyo gutangiza academy nk'iyi ngiyi, ni academy ifite abana bagera ku, ndakeka tumaze kuba 52. Urumva rero bakagombye kumutera inkunga mu buryo bw'ibitekerezo cyane, ndetse n'amikoro bibaye ngombwa, ndetse bakanamucongratulatinga kugira ngo nyine akomeze atere imbere tu. Kandi ikindi nanone kuri cya kibazo twahereyeho bwa mbere, nk'ubu ngubu haba hari nka ekipe ubu tuvugana, aruhukire mu mahoro, Aremukuru Arinda, ni umuntu mwiza cyane, nawe wari waragize igitekerezo nk'iki ngiki. Ubu ngubu tsinda batsinda nta muntu uzi aho iri, baravuga ko yasenyutse, kandi 80% y'abakinnyi bari gukina ubu ngubu mu cyiciro cya mbere beza ni abatsinda batsinda, nibo nyine tu niyo yabafunze, niyo yabagize abo bari bo ubu ngubu. Nibo witwa Engineer Hersi ari kuza akabona Sindi Paul Jesus akavuga ati: "Uyu mwana nzagaruka kumureba." Urumva ni ishema kuri tsinda batsinda, ariko ubu ngubu iri gusenyuka. Abari bayirimo bari hehe? Nibo bagiye muri za ngeso twahereyeho. Ariko nk'ubu ngubu bayikurikiranye mu bundi buryo kugira ngo bahe n'icyubahiro Aremukuru Arinda wayishinze, nubwo atakiri muri ubu buzima, bakanayigumirizaho izina ryayo ikaguma ikitwa Tsinda Batsinde, ariko ntiveho kuko yagize akamaro kanini, ndetse n'abatoza bayo bakabagumana kuko leta ifite amikoro kandi federasiyo. None ayo mafaranga ya développement akora iki? Nta kindi kintu. Ya, murakoze. Ntabwo nasoza ntakubajije ku bijyanye na shampiyona yacu y'u Rwanda. Ubona kuri iyi munsi ihagaze ite? Ubona muri football duhagaze gute? Ya, muri foot.